Hari inyamaswa abantu benshi bakunda kubona ahantu hagiye hatandukanye. Iyo nta yindi ni iyitwa igikeri. Igikeri ni akanyamaswa kaba mu mazi ariko gashobora no kuba ku butaka cyangwa se ku nkombe z'amazi. Nubwo abantu benshi bakibona bakagisuzugura, igikeri gifite amasomo menshi yafasha buri muntu uwo ari we wese guhindura ubuzima. Ayo masomo tukaba ari nayo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro, akaba ari amasomo ageze kuri 5 y'ingenzi. Nguhaye ikaze njye nk'ibisanzwe nitwa Ernest ugutegurira nkanakugezaho. Wibuke kuba wakora subscribe. Isomo rya mbere wakwigira ku gikeri ni uko utagomba gutinya impinduka. Abantu benshi bagira ubwoba bwo kuva ahantu bamenyereye cyangwa ubuzima bamenyereye bajya mu kindi cyiciro cy'ubuzima kubera ko batinya gutsindwa cyangwa se kutamenya ibizakurikiraho. Ariko igikeri hano kitwigisha ko guhinduka ari uburyo bwo gukura, nk'uko nacyo gitangira ubuzima kiba mu mazi kikagenda gihinduka kikagera n'aho kiva mu mazi kikajya guhangana no kuba ku butaka. Aha rero niko n'umuntu agomba kwemera guhindura imitekerereze, imyitwarire n'imyanzuro afata kugira ngo atere imbere. Ikintu cya kabiri wakwigira ku gikeri ni uko ugomba kwihangana muri ubu buzima. Ubuzima ntibuhora bugenda neza nk'uko benshi muri mwe mubyifuza, kubera yuko ushobora guhura n'ibibazo bitandukanye, ushobora gutinda kugera ku ntego wihaye cyangwa ukaba wananyura no mu bihe bikugoye udashobora kwihanganira. Ahangaha igikeri kitwigisha ko gukura no kugera ku rwego rushya bisaba kwihangana, kuko nacyo iyo witegereje ubona yuko bitagifata umunsi umwe ngo kibe gikuze. Kinyura mu byiciro bitandukanye buhoro buhoro ariko gikura no mu bitekerezo byacyo. Nawe rero ugomba kumenya ko iterambere, ubutsinzi cyangwa kugera ku ntego bisaba igihe kugerageza. Ugomba kumenya ko ibintu bikomeye kugira ngo umuntu abigereho bisaba igihe cyo gukora no gukura. Udakwiye kubyihutisha kugira ngo bibe byaguha umusaruro, cyangwa se ngo wumve ko ugiye guhita ubivamo hatarashira n'igihe kibaze ngo ni uko bitaratangira kuguha wa musaruro wifuza. Umunyabwenge n'umenya kugenza ibintu gake kandi akishyiramo n'ikintu cyo kwihangana. Isomo rya gatatu twakwigira ku gikeri, ugomba kumva ko intambwe nto utera buri munsi cyangwa ibintu bito bito ugenda ushyira mu bikorwa ari byo bituma ugera kure. Uzitegereza uburyo igikeri gisimbuka gishaka kugera ahantu runaka, ntabwo gisimbuka uwo mwanya ngo gihite kihagera, ahubwo kigenda gisimbuka buhoro buhoro gikoresha intambwe nto kugeza kigeze aho kigomba kugera. Ukurikije iyi migendere yacyo ushobora kubyigiramo isomo ryenda gusa nk'iryo twabonye hejuru. Abenshi nawe urimo mushaka kugera ku ntsinzi vuba ariko mukibagirwa ko iyo ntsinzi isaba kugira ibyo ukora buri munsi, nubwo byaba utuntu duto duto. Utwo tuntu duto duto uko ugenda udushyira mu bikorwa buri munsi, uko urushaho kutunoza, nibyo bituma hari ikintu gikomeye ubasha kuba wageraho. Nka ya ntsinzi wifuza mu byo waba ukora byose. Ushobora kuba wifuza ubutsinzi muri business cyangwa no mu bindi ukora. Wenda uri n'umunyeshuri, wenda tuvuze kuri business, nkaho ukora business ukumva yuko business igomba guhita iguha umusaruro. Yego biranashoboka rimwe na rimwe, ariko intsinzi nyinshi zagiye zigerwaho n'abantu benshi, harimo n'abo tuzi b'abakire uyu munsi, ni abagiye bubaka ibintu byabo gake gake kandi bagahuzaho, bikabaha kugera ku bukire tubabonana uyu munsi. Isomo rya kane wakwigira ku gikeri ni uko ugomba kumenya guceceka aho biri ngombwa. Hari ubwo kuvuga cyane aho bitari ngombwa bishobora kugukururira ibibazo mu buryo utari witeze, ariko iyo uhisemo guceceka ukajya uvuga make kandi mu gihe gikwiye, bishobora kugufasha gutekereza neza, kukurinda amakimbirane no kumenya igihe cyo gufata icyemezo cyangwa umwanzuro wo kugira ibyo usohora mu kanwa kawe. Buriya igikeri nubwo kizwiho kuvuga cyane kigongera mu bihe bimwe na bimwe, hari n'igihe kiba gituje kugira ngo kirinde kwishyira mu kaga k'izindi nyamaswa zishobora kukigirira nabi, cyangwa se cyo kikihisha kugira ngo kibashe gufata n'utundi tunyamaswa nk'umuhigo wacyo kugira ngo kibashe kuba cyabaho. Nawe rero hano hari ubwo bigusaba guceceka kugira ngo ube wabasha kubaho cyangwa ube washakira amahoro ubuzima bwawe. Aha ni hahandi ushobora kuba wagirana ikibazo n'umuntu ukabona ko ashaka kukwanduranyaho kugira ngo mube mwanafatana, ubona ko we yashaka ko mukimbirana bikomeye. Aha rero iyo wishyizemo ikintu cyo kwihangana ukamwihorera ntumwakure, uba ubaye umunyabwenge unirinze ibibazo bikomeye, n'ubwo we ashobora kubona ko hari icyo akurushije nko kuba yasakuje wowe ntubikure ukamwihorera, ariko nta cyaba akurushije, ahubwo urinze gushyira ubuzima bwawe cyangwa se n'ubuzima bwiwe mu kaga. Kuko ahangaha ashobora kuba yavuga nawe ukavuga, bigatuma ushobora no kuba wagira umujinya ukaba wamukubita nk'ikintu ufite cyangwa kiri hafi yawe,
kikaba cyamwangiza bikomeye, bikaba byagukururira wenda kuba wanafungwa. Niyo mpamvu rero hano ugomba gutuza ukicecekera ko twabyigira kuri aka kanyamaswa k'igikeri. Ikintu cya gatanu cyangwa isomo rya gatanu twakwigira ku gikeri ari naryo nasorezaho, ko ugomba gukoresha ubushobozi ubwo ari bwo bwose ufite. Nk'uko igikeri n'izindi nyamaswa muri rusange buri yose Imana yayihaye ubushobozi bwo kwirengera kugira ngo ibeho, ni nako nawe Imana yaguhaye ubushobozi bwo kugira ngo uticwa n'inzara. Uzarebe ukuntu igikeri ari akanyamaswa gatoya kadafite imbaraga nk'izindi nyamaswa nini tuzi nk'intare, inzovu n'izindi zitandukanye, ariko ako kanyamaswa kakagira uburyo bwako kubaho gakoresheje ubushobozi bwako bwo gusimbuka nk'igihe kagiye gushaka umuhigo wo kugatunga. Ibi bishobora kukumvisha ko nawe udakwiye guhora witotombera ibyo udafite kugira ngo utangire ikintu runaka cyakugirira akamaro, ahubwo ukwiye gukoresha ubushobozi bwawe nk'ayo maboko yawe, amaguru yawe, ibitekerezo byawe, utwo dufaranga duke ufite ndetse n'impano waba wifitemo. Ushobora kuba ubona amafaranga make kandi wifuza kugira nk'icyo watangira gukora kugira ngo ujye ubona inyungu nubwo yaba nto, yagufasha kubona iby'ibanze bituma ubaho, cyangwa ikaba yanagufasha no kuba wakwiteza imbere. Ariko ayo mafaranga wayabona ukayigurira ibigushimisha ako kanya, ukavuga ati n'ubundi ni make ntacyo yamara, ukirengagiza yuko hari n'abayatangije ari no munsi yayo ubona bageze ku bintu bihambaye. Aha rero menya yuko ari cyo gihe cyo gukoresha ayo mafaranga make ufite n'ubundi bushobozi ubwo ari bwo bwose ufite, kuko nta gihe cyo gutangira kiruta none. Kandi iyo utangiriye kuri bike ufite nubwo biba bigoye, uko iminsi ishira ibintu bigenda byoroha kandi n'ubushobozi bukagenda byongera gake gake. Ikiganiro n'aha tugishoreje. Niba wagikunze wibuke gukora subscribe, like, ube wanasharinga kuri bagenzi bawe. Dusubire mu bindi biganiro.